Umwuga wo kuvanga umuziki ni umwe mu myuga imaze gutera imbere cyane mu Rwanda bitewe n'uburyo witabiriwe na benshi cyane, haba Abanyarwanda ndetse n'Abanyarwandakazi, kandi ukaba umwe mu yinjiza amafaranga menshi cyane, bigatuma abakora umwuga wo kuvanga umuziki cyangwa se w'ubu DJ bakomeza kubonamo inyungu nyinshi cyane. Gusa muri ino video tugiye kurebera hamwe top 5 cyangwa se aba DJ kazi batanu ba mbere bakunzwe cyane mu Rwanda ndetse no hanze, aho tuza guhera ku mwanya wa gatanu nk'ibisanzwe, tumanuka tujya ku mwanya wa mbere, aho tuza kuhasanga umu DJ ukunzwe cyane kurusha abandi bose tuba twabonye muri ino top 5 ndetse n'abo tuzi. Aba DJ kazi, uraza kutubwira wowe uwo ukunda muri bo cyangwa se ubona afite ubuhanga budasanzwe mu kuvanga umuziki. Nguhaye ikaze, ntatinze, reka dore ku mwanya wa gatanu aho tuhasanga DJ Flex. We yaje muri entertainment nk'umuhanzikazi, aho yari azwi ku izina rya Funny Baby. Gusa nyuma ubuhanzi yaje kubureka, yinjira mu kuvanga umuziki cyangwa se mu bu DJ. Uyu DJ Flex ni umwe mu bakunzwe cyane bitewe n'uburyo nawe afite ubuhanga budasanzwe mu kuvanga umuziki, kandi akaba umwe mu bagirirwa icyizere n'ibindi byamamare bikomeye, by'umwihariko abahanzi, agacuranga mu bitaramo bitandukanye. Ibi bigatuma akomeza kugaragaza ubuhanga bwe budasanzwe mu kuvanga umuziki. Uyu DJ Flex ni umwe mu bakunzwe cyane, aho akurikirwa cyane kuri social media platform zitandukanye, by'umwihariko ku rubuga rwa Instagram. Bikaba byatumye uyu DJ Flex agaragara kuri uwo mwanya wa gatanu nk'umu DJ kazi ukomeye cyane mu Rwanda. Tudatinze, reka dukomeze ku mwanya wa kane. Ku mwanya wa kane turasanga aba DJ kazi babiri, ari bo DJ Higa ndetse na DJ Rusam. Aba ni aba DJ bakorana cyane, bafatanyije kera kuva bagitangira mu mwuga wo kuvanga umuziki. Aba nabo ni aba DJ kazi bakomeye cyane, bagaragaye kuri uyu mwanya wa kane bitewe n'uburyo bakunze gukorana cyane, nta mpamvu yo kubatandukanya kuko aho umwe ari undi aba ahari, barakorana cyane. Aba bakomeje kwamamara ndetse no kumenyekana cyane no kuzamura impano yabo, aho baje gukorana indirimbo na Juno Kizigenza, indirimbo yitwa Aye. Iyi ni indirimbo yakunzwe cyane, bituma bano ba DJ bakomeza kugaragaza ubuhanga budasanzwe haba mu kuririmba ndetse no kuvanga umuziki. Akaba nta mpamvu gushidikanya ko uyu DJ Higa ndetse na DJ Rusam bagaragara kuri uwo mwanya wa kane w'aba DJ kazi bakunzwe cyane mu Rwanda kurusha abandi. Ese wowe urabona bari kugaragara kuri uyu mwanya? Tubwire muri comment, wowe ushobora kubona bagaragara ku mwanya wa gatatu cyangwa se uwa kabiri cyangwa n'uwa mbere. Gusa bagaragaye kuri uwo mwanya wa kane bitewe n'uko hari abandi batatu basigaye tugiye kurebera hamwe bakunzwe cyane kubarusha. Ntatinze, reka dukomeze ku mwanya wa gatatu. Ku mwanya wa gatatu turasanga DJ Sonia. Amazina yiswe n'ababyeyi ni Kayitesi Sonia, akaba azwi cyane nk'umu DJ ukomeye cyane, akaba acuranga mu birori ndetse no mu bitaramo bikomeye cyane kandi bitandukanye, bitewe n'uko ari umwe mu bakunzwe cyane, bitewe n'uburyo afite ubuhanga budasanzwe mu kuvanga umuziki. Bitumuzi nk'umu DJ ukomeye cyane kuri RBA ndetse no kuri Kesto. Yakomeje kwigira imitima ya benshi bitewe n'uburyo afite ubuhanga budasanzwe mu kuvanga umuziki, bigatuma akomeza kwigarurira imitima ya benshi mu Rwanda ndetse no hanze. Tudatinze, reka dukomeze ku mwanya wa kabiri. Ku mwanya wa kabiri turahasanga DJ Brian. Uyu nawe ni igitangaza kuko ni umu DJ kazi ukomeye cyane mu Rwanda, akaba agirirwa icyizere n'abahanzi ndetse n'ibindi byamamare bitandukanye, akaba acuranga mu birori bitandukanye kandi bikunzwe ndetse no mu bitaramo by'akataraboneka. Uyu DJ Brian kandi ni umwe mu bashimisha cyane kuko ni umwe mu ba social media influencer bakomeye cyane mu Rwanda ndetse no hanze. Uyu akunze gukora ibiganiro byinshi bishimisha abantu, ku buryo umuntu atanyura ku kiganiro kirimo DJ Brian atakirebye, bitewe n'uburyo afite impano yo gusetsa abantu cyane ndetse no kubashimisha. Bikaba byaratumye akomeza kwigira imitima atari bakeya mu Rwanda ndetse no hanze, uretse kuba ari umu DJ kazi ukomeye cyane mu Rwanda. Ese urabona ko DJ Brian yagakwiye kugaragara ku mwanya wa kabiri? Tubwira muri comment umwanya ari kugaragaraho, kuko nawe ndazi neza ko utashidikanya ko yakagombye kugaragara muri top 5. Tubwire umwanya iri kugaragaraho muri top 5. Tudatinze, tugiye kujya ku mwanya wa mbere. Gusa mbere yuko tugera ku mwanya wa mbere, nagira ngo nkwibutse, niba ari ubwa mbere cyangwa se ukaba wari usanzwe kuri muri wacu wa YouTube ukaba utarakora subscribe, ufungure inzogera wabikora kuko ni ingenzi cyane. Wibuke gukora like, utange na comment bitewe n'uburyo wabonye ino video, utubwire umu DJ ukunda cyane muri bano ba DJ kazi tubonye muri top 5. Ntatinze, reka dukomeze ku mwanya wa mbere aho tuhasanga DJ Ira. Uyu ni umu DJ ukomeye cyane mu Rwanda ndetse no hanze, yigira imitima ya benshi bitewe n'uburyo afite ubuhanga budasanzwe.